guhinduka imbere y'umwana. Amen. Ahubwo bizamunezeza. Ariko hari abantu bazatinya, harimo n'abasambanyi, harimo n'abajura, abo bazatinya bahinduka ubwoba gusa bavuga ngo iyo mbimenya. Ariko wowe wagira ubuntu bwo kubimenya bigumemo neza, Imana igushyigikire, kubitira Yesu amashyi. Soma ijambo ry'Imana muri Nahumu ibice bibiri umurongo wa kabiri. Adusome. Uvunagura azamuka imbere yawe, komera ku gihome, rinda inzira, kenyera ukomeze, iyongeremo imbaraga y'ubutwari. Imana Amen. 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 Ushimiye Imana. Ushimiye Imana ko tukigize, ko tukibirimo. Ushimiye Imana yuko korona itatumye twihakana Yesu. Tugahamya Imana muri korona, tugahamya n'ubu tukatutiha. Tukavuga ibyiza yakoze, dutanga bike. Imana ishimwe. Amen. Soma ijambo ry'Imana kugira ngo uvunagura azamuka imbere yawe, komera ku gihome, rinda inzira. Turaterana numva Imana ndimo ngenda nyumva neza, numva nafashwe pe. Ndataha muri iryo joro baranyibye ibyo bari turi mu nzu, bica ubufuri baratwiba n'icyuma barakibuka, n'ipesi y'amagi barayibuka, mbese nawe urakumva, n'ibishyimbo bihiye ibiro 3 narahetse barabisuka barabyaca akasafura barayitsigiye. Ariko hahandi mbese mu byumve barejeje, mbese ubwo nabo bisanzuye. Nabyukangiye umubabaro mwinshi n'agahinda, ntibuke Imana mvuga n'amagambo menshi. Kuki abaperezida batateke, batazi kugupfukamira, batazi kuguseka, bagiye kumbwira ibiryo by'abana banjyane n'ifiriti. Igikoma cyanjye ni gute bakijyana? Imana kuki utambereye maso byagenze gute? Ariko dusubije amaso inyuma, Imana yambereye maso. Ni ukuri birasa kuki batafashe ngo barica ahubwo nunapfa. Ariko ibiryo by'abana banjye n'igikoma barakijyanye, n'ubunyobwa bw'imva baduhaye byinshi ntarondora. Hamwe bandabura n'ibishyimbo bihiye barabitwara. Ariko Imana yarahabaye kuko iyo baza babisigaye bananisha. Ariko Imana ibamba amahero. Ibyo byabaye igitambo. Imana rero yagize neza. Ariko ngira umubabaro ni gute bagiye kundira igikoma cy'abana neza nari imbere yawe bibishoboka ndaburana nawe ati Imana ibari nageza nigerageza njyana nawe. Yibura umuntu umbabarira uyu muntu yenda wamureka mu nzozi. Wamunyereza ko Mana Nyagasani. Numva ijwi ry'Imana kuko nakibintu. Nawe ati none banamufunga no mu rwose mbese kwiyakira ndabikunda. None naza kwiyakira umugabo tishebije natwite bayijyana. Najya none umuntu bijyana abandi ibintu byinshi. Ngo nabonye bikeye. Kugeza neza kuko tukibuka ibintu batwara. Ati nayo Afrika barayijyana. Nayo iki barayijyana. Nayo mufuko. Genda bimenya nyuma. Bagiye ntaga kugikora bagiye muri bikame ibintu. Barukumva bimeze. Ko bataje mu ngo batatunike. Barwica. Ariko ndashima Imana ko kumwe umwuka bazima. Kababwire rero ikintu Imana yaje gukora muri ubwo bunyi bagifite igikoma n'ibyo by'abana. Imana yampaye inka yabita
tugiye kugenda ati ndabakunda ati njyewe umaze iminsi ntekereza kuzabahinga babawe gusa nguki cyakubahinga nashambikishije ahantu hose atwiriwe ndanayizana agici iwacu komera Imana hasi arangije nanjye sinzi ukuntu nitamukekeye ati hagarara mubwire umuntu muramurya yaramucecekana atereka mubwire n'umugore siko umugabo atabibwiye burya ndabakunda yakubwiye ntiyabimbwiye twashima Imana mu mutima rwose wumva umwuka w'Imana yari yarabitubwiye ko tuzorora none yabiducishijemo mbona nawe arishimye ati nzabahinga y'abakunda ntacyo ndegewe ego Mana nyagasani ubu inka bagiye kuyireba mu butare bwa nyuma ndataha nkasanga agaciro kare kubitekerezaho byonyine ni Imana yagize ute yantekerejeho undi muntu araza avuga ati sibyo gusa damasere nakwemeye rwose ya ntama yanjye izazibana n'iyo ntabwo ntaba yone n'intama ntaje ko murasa amashuri ntabwo twabonanye Imana ifite inka yajyaga inka ntabwira noneho ifite yampaye naho kuyororera harahari aho ikiraro nakibaka harahari Imana aranyagura ubwo rero Imana ibizi ubwenge kandi Imana ibiri mu kazi nubwo twiheba tukiganya Imana rero ibidutekereza kureba uko tubitekereza nuko tubyibwira Imana ni ijuru ariko rero nawe komera ku gihome rinda inzira kenyera wirinde uko ugenda n'uko uvuga Imana nawe uzajya izavuga biramukana Imana ishimwe nta kintu ijambo